ubuhanzi mu gice cy'ubugeni igice ibihangano byivugira bamwe mu babikora hano mu Rwanda bageze ku rwego ruri hejuru ndetse hejuru cyane Birasa Bernard umunyamugeni u Rwanda rufite uhuruza muri bendera mu mahanga yose ni umugabo wubatse umugore umwe n'abana batatu ku myaka 49 y'amavuko Birasa yagaragaje ubugeni bwe agifite imyaka 5 gusa abari imbere y'abarezi na papa babimbonamo bayindumbonamo kuko nibuka ko ndi mu wa gatandatu primaire umwarimu witwa Nyirangeza Bega Genevieve yarambwiye ngo uzaba umwartiste kwari mwanga kwase ni ryari ubwo ni mirongo nko muri mirongo inani narimo nani narimo ariko iyo nganiye n'abantu banzi kuva kera bo twiganye bakiriho ubu baranyibutsa ati njyewe yo badutumaga kwa kundi hari imyuga hari isaha yo gukora utuntu tw'amaboko yabagaho muri primaire mukiga gushushanya cyangwa mukabuha nku mukiga kududa mukagira mute njye nakoraga imodoka nakoraga imodoka z'imikwege cyane na nari nsobanutse mu rugo rwego urumva rero ni bya kera cyane byasabye igihe kitari gito kugira ngo yemere ko noneho aciye inzira imwe y'ubugeni bweruye abigize akazi kandi kagomba kuzamutunga mu mwaka w'1991 ubwo yari mu ishuri ry'ubugeni rya Nyundo yabonye ikimenyetso ndakuka cy'inzozi yari yararotewe na mwarimu wamwigishaga mu mashuri abanza habaye imurika ryabere iri Breville muri Kapo abajyana y'ibihangano nyuma rero iryo gihe hari igihangano cyanjye cyagiyeyo baragiprime bagiha igihembo cya miliyoni 2 z'amasefu urumva na amafaranga menshi cyo gihangana na miliyoni y'amanyarwanda 91 ndi umunyeshuri urumva nibyo byaranasimiye bituma bimpa morali biranyankuraje bimpa akanyabugabo bintera ishyaka ibi byarakomeje imyaka y'2005 kugera mu 2008 ruburugendo ndakuka rwinjiza uyu mugabo mu gawe burundu kugeza amagingo ya Birasa yakoze ibihangana tabara ariko hari icyo atajya apfa kwibagirwa kimuhora mu bitekerezo Birasa yakoze ibihangano byinshi cyane wabitubwiye n'ibyo twabonye ariko harimo nk'igihangano buri gihe wowe iyo utekereje iyo usubije amaso inyuma cyakindi abantu bose bakunze cyakindi uvuga uti Imana rwose igishimirwe nuko byose biba bikomeye ariko hari cyakindi gihora mu mutwe ntabwo cyabura iriya nzu umuryango w'ibihugu bya Afrika ikoreramo Addis Abeba buriya abashinwa bayihayeho kado Afrika barabwiye bati twifuza ko kandi namwe bibagira akamaro ko iyi nzu yaba na mize inzu ndangamurage y'ibihangano bya Afrika buri gihugu bagitumye tabure eshatu mu Rwanda njyewe natsindiye ebyiri zigerayo tabure yanjye niyo baselekisiyoni niyo bafashe niyo ikaribisha abaperezida ba Afrika icyo kintu ikintu nemera muri Afrika yose tabure yanjye abategetsi banjye iyo bagezeho bakayibona birabanizize nanjye ubwo byangezeho byinsubira kuko ni ukuvuga ngo niba iyo tabure ihagarara igihugu ntabwo ikiriya Birasa niyo igihugu ntabwo ari iyanjye kandi umuco wacu nkawukora publicite buri munsi uhanyuze wese arayibona akavuga ati sa c'est le Rwanda akavuga iki ni igihugu cy'u Rwanda gifite n'abaritse b'abahanga ese ubundi iyo uyu munyabugeni yinjiye mu gihangano ibitekerezo bye bihura bite n'icyo arimo guhangaho mu ndimi z'amahanga bimwe bita inspiration kuri we imuzamo gute ubuhanzi bwanjye kenshi nkunze kubivuga buturuna busa naho ninjira mu muco nyarwanda kenshi na amasene y'umuco nyarwanda sene culturelle ni ukuvuga ngo rero nk'iki gisabo ni gisabo nabonye ndi umwana iyi ni imitako ya kera
yerekana uburyo abanyarwanda batari baratakaye mu mitako ya kinyarwanda. Uyu ni umuraza nuko ntarawukora neza ariko ni umuraza. Ni umuhanzi w'umunyabugeni wateye imbaraga na sumubyara kuko ari we wamujyanye mu ishuri ry'ubugeni rya Nyundo. Bityo hari inama ababyeyi ba none kuko we kuri ubu yanabitangiriye mu rugo iwe ahatoza abo yabyaye. Iyo utagira wa mwarimu wakubwiye ngo uzaba umwartiste, iyo utagira papa wawe watumye ujya mu ishuri, simpamya ko ubugeni bwari kuba bugeze ahangaha. Nihe nama wagira ababyeyi b'ubungubu bafite abana bafite impano ariko ugasanga ntabwo baziha agaciro kazo nk'uko abana baba bazifite? Nabagira ko burya talent ubonanye umwana ugomba kumwankuraje, ugomba kumwankuraje. Yaba umubonye ari umuntu ushobora kuba afite azaba umuntu ukina ibintu bya drama by'amateatre, bariho benshi. Hari aba ushobora gusanga afite domaine musicale, aba artiste bacuranga be baririmba benshi babeshwirwaho nabyo. Yaba ari umuntu ushobora gusanga asetsa n'ibindi n'ibindi. Impano runaka yose ababyeyi bayishyiremo ingufu. Ubona umwana wawe niba afite impano runaka, shyiramo ingufu. Bien faire ce qu'on doit faire. Umuzungu yakundaga kubitubwira, niba uzi gukora ikintu gikore neza. Hejuru y'ibihangano akora ubu n'ibindi bitatse ibice bitandukanye by'u Rwanda, Birasa afite ibihangano muri ambasade z'u Rwanda i Moscou, Addis Abeba, muri Singapore, i New York, i Lusaka n'ahandi atarondora. Iyo muganira akubwira ko yageze kuri byinshi akabikubira mu ijambo we yise gusobanuka. Ubuhanzi bwanjye bungejeje kure bwatumye umuntu usobanutse. Kuri uyu mugabo ngo ni umuntu usobanutse kandi utifuza na rimwe mu buzima.